Iriwe twongeye kubaha ikaze nanone kuri uyu mugoroba. Tugeze ku gice cya 20 dusoma kuva. Reka twongere tube imbere y'Imana dufatanye kuriramya muri indirimbo yo mu gitabo. Be one.
kugucira amafaranga nibyo urusha izahabu y'igiciro urushu ubwiza ibyitwa ibyiza ntawagereranywa nawe Yesu ushaka gucira amafaranga urushi zahabu y'igiciro urushu bwiza Turagushimiye Yesu tuguhaye icyubahiro turagushimiye urugendo tugendanye nawe turagushimiye ko waduteguriye ibihe byiza waduteguriye uburyo waduduhaye umwanya waduteguriye bino bihe kugira ngo tubohoke warakoze Yesu warakoze kubwiyereka wacije mu mushumba warakoze mana kuduha ijambo ryiza ryongera kudukangura ryongera kutwibutsa ko twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi warakoze turaguhaye ikaze n'iriteraniro ry'uno munsi kumeza ubane natwe mana nabwo twongere duhinduke twongere dutere intambwe twongere tukumenye bundi busha mu izina ryawe gera Yesu Kristo gahunda zose ziri bubere hano abariwe kutuyobora Kristo urakoze kumva gusenga kwacu mu izina ryawe gera Yesu twizeye amen Imana ishimwe cyane Imana ishimwe kugira iminsi turimo yo kubohoka ni iminsi yo kubohoka ni iminsi 40 y'urugendo rwo kuvayo nkuko abarundi babyita ngo ni mu kuvayo iki gitabo cyo kuva ni kitabo cyongera kutwibutsa cyacyongera kudukangurira urugendo dufite turashima imana y'ubujambo tumaze iminsi twiga ejo n'ejo bundi ejo twongiye kwibutswa yuko turaba imana twacunguye kugira tubabe imana ijambo ry'imana riravuga ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tumukorere ni Imana yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ntabwo yaturemye cyangwa yaducunguye ngo tudamarare ahubwo ni kugira dukorere Imana mwese rero muhawe ikaze muri uyu mwanya tugiye gufata umwanya dusenge kugira ngo runo rugendo rwo kuva tutuvayo twongera kubohoka twongera kwibuka uburyo twacunguwe utaza gusigara hari mwene data yabuze uko asobanura kubohoka aravuga ngo ndumva mpaye ndodoka ngo ndimo ndadodoka abigereranya n'umwenda uruko n'urudodo ruva ku mwenda nawe rero reka ubohoke usenge kugira Imana ikubohore muri byose ikubohore ku cyaha bibiliya iravuga ngo icyanesheje umuntu kimuhindura imbata ukeneye kubohoka yaba ku cyaha yaba mu myumvire reka dusenge mwami wacu Yesu Kristo turagushimye kutuzi turagushimye kwa ducunguye muri iki gitabo twize yuko abisirayeli bacungujwe bashize amaraso y'intama ku miryango yabo kugira ngo umumarayika urimbura ntarimbura abana babo ahubwo bo bacungujwe twebwe rero ntabwo twacungujwe n'amaraso y'intama gusa ahubwo twacungujwe n'amaraso yawe atagira ibara n'inenge amaraso y'umuntu amaraso y'umwana w'intama y'Imana turagushima Kristo turagushima kugenda uduhishurira turagushima mana ko waducunguje amaraso y'igiciro cyinshi turagushima mana ko ijambo ryajya tubwiye ngo ni nk'ikizu ngo yeka abana babo kuma baba ni ko watuvanye muri Egiputa mana wagize neza kuducungura wagize neza kuducungura turagushimira mana kuducungura turagushimira tugeze ku mazi akadusharirira watubereye igitare utubera amazi y'uburyohe ubuzima buhinduka busha amazi n'ubuzima bwari bushaririye batari bafite icyerekezo abari bumva ko ari ubuzima bwaba ari urupfu ariko uno munsi dufite ibyiringiro muri wowe turagushima Kristo niwe Imana y'agakiza kacu niwe Imana y'ibyiringiro byacu muri iki gitabo turongera tukakubona bundi busha nkuko wacunguye abisirayeli ukabavana muri Egiputa niko natwe waducunguye kandi uducungura kuza mu cyanya cyawe kugira ngo tube amaronko yawe niko ijambo ryatubwiye turagushima mana natwe tura imbere yawe uno munsi turongera kukwiyegurira turongera kukwiha bundi busha turongera gusezerana isezerano rishana
nawe tukwegurura ubuzima bwacu tukwegurura ibyacu tukwiya nk'abazuke Kristo turagushima nyagora ku ngoma kutwongeye gusobanukirwa mana ubujyo witanze ku bwacu ubujyo waducunguje amaraso y'igiciro cyinshi ubujyo wabanye nacu ndetse no mu butayu niwe mana yaduhaye mana yo kudutunga udutungisha ubuntu bwawe mu izina rya wogera Yesu Kristo niwe byiringiro by'agakiza kacu niwe byiringiro byacu niwe mana yonyine twizera niwe mana yonyine dufite nta wundi wo kugereranywa nawe nta wundi tuzakorera natwe mu izina rya wogera Yesu Kristo ndasengera buri umwe wese watangiye runo rugendo reka bohogwe nawe abohoke kucyaha abohoke kucyamubase mu izina rya Yesu Kristo mana buri wese uri kumva rino jambo urinde kuyasiga murinde kuyasiga uko yarari mu izina rya wogera Yesu Kristo urakoze kumva gusenga kwacu urakoze kutugirira ubuntu urakoze kuri kutubohora turakera imbere yawe mana turacyakomeje kukumva no kuri uyu munsi wa 20 turakeneye kubohorwa nawe turakeneye kubohorwa nawe yaba ibyo tuzi zimbi yaba ibyo tutazi ngwino ukomeze tubohore mu izina rya wogera Yesu Kristo ijambo ryawe ratubwira ngo ijambo ryawe ni ryo kuri kandi ngo tuzezwa n'ijambo mana ngo ikintu cyose kizezwa n'ijambo no gusenga natwe turi gusenga turi gusoma ijambo ryawe turi no kuryiga tuyumva waravuze ngo mana ngo zizatwerisha ukuri kandi ijambo ryawe ni ryo kuri turimo turezwa n'ijambo ryawe turakeneye gukomeza kwezwa Yesu turacyari imbere yawe urakoze kumva gusenga kwacu urakoze kutugirira neza urakoze mana gukomeza kutubohora byose tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen imana ishimwe ijambo ry'imana ni ryo ryonyine ryo kutubohora hamwe no gusenga reka tutegure imitima yacu uyu mwanya ntutubere w'impfabusa waba uri kuri YouTube waba uri gukurikirana nyuma wenda wacikanywe haba ni yaba ubona amasaha yakurenze ariko uyu mwanya nugera w'ijambo witegure umutima wawe kugira wakire ijambo ry'Imana reka dusengere imitima yacu igiye kuyakira dusengere n'urivuga ijambo ry'Imana ryo ni rizima mwami Yesu tugushimiye umukozi wawe waturanije kugira ngo mana umukoreshe kubwira ijambo mukoreshe muri iyi minsi urakoze mana ko ari wowe uhamagara abakozi bawe ndamusengeye ngo murinde gusobwa ibyo wamuhaye kuduhara ibyo duha nyaguhora ku ngo mumuvugishe akuberekanwa wewe uyivugire natwe dusengeye imitima yacu igiye kwakira ijambo ryawe kugira mana rimere nk'imbuto iguye mu butaka bwiza ya indi yari imbuto nyinshi turinde ko yaba imbuto iguye ku kare ijambo imitima yacu turayiteguye mwuka wera azaganze imitima yacu kugira twumve ijambo ryawe atari ukuryumva gusa ahubwo tunaryumvire urakoze ni mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen reka twakire umushumba atugeze ijambo amen Imana ishimwe ndizera ko mukomeje kumera neza niko mba mbyizera byanze bikunze turi mu masengesho tumerewe neza Imana yacu ishimwe cyane ndashima Imana yavuze aya masengesho turi ku munsi wa 20 umunsi wa 20 rero bimeze biti ni tugeze mu cyakabiri cy'urugendo rwacu wakwibaza nange nibaza ubuse twagera ku munsi wa 20 nta kintu Imana iravugara ubuse byashoboka ko twageza ku munsi wa 20 ari wowe gusa wavuze ari wowe gusa watakiye Imana kubera ubukana bwa Egiputa ubukana bw'ibibazo bw'isi bwa Satani ubuse byashoboka wageza ku munsi wa 20 gusa ari wowe wavuze nta nyishyu urabona oya ntabwo bishoboka nzi neza ko hari nyishyu nzi neza ko washubijwe nzi neza ko wumvise ijwi ry'Imana kuko ntabwo wavuga gusa Imana itavuga ongera wiyibutse ibyo yavuze ongera wiyibutse ibyo yavuze turi ku munsi wa 20 neza mu cyakabiri tugiye gukora indi minsi 20 isigaye Imana rero ifite ibyo yakubwiye kugira ngo dufatanye urugendo ndagira ngo ngusabe ngo uze kongera usubire mu ikaye yawe niba utaranditse usubire mu mutima wawe uvuga uti Imana yambwiye iki niki Imana yanyigishije gishya ntarinze kuki mbabwiye ibinshuti nuko ariko nabwiwe n'Imana Imana yanyoboye ngo mugeze mu cyakabiri nta nubwo mba nibuka ko tugeze mu cyakabiri ariko mu rugendo kubera iki rero mbere ko dusoma aya mategeko yo mu gice cya 20 ndagira mbabwire aya masengesho
yo kumvira Imana tukaza Imana yambwiyeho iki noneho je nemera kuyakora tukabikora Imana irambira iki Imana irambira ngo aya masengesho y'iminsi 40 ameze nk'igihe Gideoni yajyanaga abantu kuruzi kugira ngo ba Uwiteka rubanure abagiye kurwana Uwiteka rubanure kurwana aya masengesho ejo bundi ejo nejo twize ngo twiyeze umunsi wa mbere umunsi wa kabiri kuko wa gatatu iza kuza niko bimeze mu gitabo cyo kuva turiho turiga kumva Imana turiho turatakira Imana ariko Imana ihaye occasion ihaye opportunity umuntu utarigeze amenya Imana yakurikiye yariyo iguhaye kuyimenya iguhaye gusobanukirwa kwimeze ndumva ari ibyo nifuzaga kuvuga reka dukomezanye rero turebe ibindi utega amatwi icyo dusabwa rero mu bice tugezemo na amatwi Yesu aguha umugisha igice cya 20 rero igice cya 20 kiriho kiratubwira ngo iki nicyo tugezeho exode cyangwa kuva 20 turasoma iyihe mirongo turasoma imirongo mike kuko nzi neza yuko mwasomye nkuko tumaze kubimenyera reka mpere ku murongo wa mbere ngo Imana ibwira Abisirayeli amategeko 10 Imana ivuga ya magambo mpere ku murongo wa mbere ivuga ya magambo yose iti tega amatwi wumve ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa yaguhaye agakiza kubera iyo mpamvu kuva ngukijije Egiputa kuva nguhaye agakiza aho niho mpera nanjye nkagusaba ibi aho niho mpagarara jyewe Uwiteka nkagusaba ibi ngibi mfite uburenganzira kuva nkubohoye mfite uburenganzira bwo kugusaba ibi umwuka wera naguhishurire ntukagira izindi mana mu maso yanjye ntukiremera igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa ku mazi yo hepfo y'ubutaka reka dukomeze ntukabyitura imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha mpora abana banyu gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga nkababarira kandi nanone abankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza kubuzukuruza babo bibihe igihumbi itegeko rya gatatu ntukavugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora abariyo ukoreramo imirimo yawe yose ariko wa karindwi n'uwisabato uharire Imana yawe Yesu ashimwe reka dusimbuke tujye kuri 12 wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha ntukice ntugasambane ntukibe ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ntukifuza inzu ya mugenzi wawe ntukifuza umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikintu cyose cya mugenzi wawe ntukakifuze abantu bose bumva za nkuba zikubita babona ya mirabyirabya bumva ijwi rya ryahembe babona wa musozi ucumba umwotsi babibonye bahinda imishyitsi bahagarara kuri babwira Mose bati bari wowe utubwira niho turi bwumve ariko Imana ye kutubwira tudapfa Mose abwira abantu ati nimuhumure kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutere ubwoba kwayo guhora imbere yanyu mudakora ibyaha abantu bahagarara kure Mose yigira hafi y'umwijima w'icuraburindi Imana irimo Uwiteka abwira Mose ati uko bari kubwira abayisiraeli uti ubwanyu mwiboneye ko mbabwiye ngo ndi mwijuru kubwibyo ntimukareme izindi mana ngo muzibangikanye nanjye Imana zifeza cyangwa Imana zizahabu ntimukazicurire Mana data ndagushimye amategeko ya ubundi arihagije ngo abwire mwene data nanjye icyo uri hushaka Mana ndakwinginga mu izina ryawe vugana n'abantu bawe
tuvugishe muri aya mategeko gira icyo tubwira mana mana iri jambo rigaragaza ngo ni amategeko gusa ako se samategeko waduhaga mana ndakwinginga ngo witse umutima wa mwene data agutega amatwi yumva icyo uvugira mu mategeko n'icyo uvugana n'umutima we ndakwizeye ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen imana ishimwe cyane bene data ni gitangaza kumva nyina aho tugeze introduction yanjye yabaye yo kubabwira icyo imana ivuga icyo imana ibashakaho icyo imana itekereza muri aya masengesho ntugire ngo uri mu masengesho pur amasengesho icyo cyarangiye icya kabiri Uwiteka zanwe no gutanga amategeko ndashaka kukwereka aka kantu mu rugendo rwawe ijambo ry'Imana yarambwira ngo Imana yacu ni Imana ya ordre ni Imana igira gahunda ni Imana ikunda umurongo ni Imana ikunda yanga kavuyo ese mubonye ko amategeko aje nyuma yuko Jetro cyangwa Yetiro amaze kugira inama Mose hakabamo gahunda mu buyobozi Ese mubonye ko gahunda mu buyobozi yaje Ese mubonye ko atari uko Mose yari umuhanga hari Imana mu ijuru yashatse ko Mose agira gahunda mu byakora mwene data Imana nikubwira ngo cyatumye ngo usige kirete Imana nibijika kubwira ngo shyira gahunda mu byawe shyira gahunda mu buzima bwawe anserikri jambo gira gahunda ndumva umwuka ambwira ngo ninkubwire ngo gira gahunda Ndumva Imana imbwira ngo ninkubwire ngo gira gahunda mu byawe shyira ordre mu byawe akavuyo kavane mu byawe vana kavuyo mu buzima bwawe wikubita hirya no hino ntacyo ujyanye nta n'icyugaruye wikora ukubita hirya no hino utazi wakubwiye icyemewe n'ikibujijwe shyira gahunda mu buzima bwawe Umwami Yesu tuguhaye icyubahiro Shira gahunda ubonye neza ku Imana izanya amategeko imaze kubwira umuntu ngo niyo nayavuga niyo nakubwira amategeko niyo nakubwira ibiziririzwa n'ibikwiye uri muri aka kavuyo umwana wanjye ntiwanyumva kuko Imana ikunda ubwoko bwayo kuko Uwiteka udukunda kubera kuri Imana idukunda idushakira ibyiza uyu munsi uravuze ngo nidushyire gahunda mu byacu hanyuma ubone kuza haleluya gahunda imaze kuba abayobozi b'imitwe b'igihumbi abayobozi b'ijana ijana abayobozi ba mirongo itanu abayobozi b'icumi icumi bamaze gusobanukirwa neza ko Imana ari byibashakaho bemeye imyanya barimo bemeye aho bari Mose yemeye Yetiro arangije kubivuga Uwiteka bireba byose bibaye bon byose bimaze kugira gahunda haleluya mwuka wera tuguha icyubahiro gahunda imaze kuba gahunda gahunda mu buzima bwawe gahunda mu rugo rwawe gahunda mu buryo ukora gahunda mu myitwarire yawe gahunda mu masengesho yawe gahunda imaze kuba umurongo mwiza umujya bimaze kujya ku murongo Uwiteka toke muri icaye rero reka mbabwire ibyo mu ngomba Yesu ashimwe cyane haleluya nuka wera tuguhaye icyubahiro gahunda imaze kuba rero imana iti murekere mbabwire ibyo mbashakaho mwene data icyo imana ishaka kuri Isirayeli nikiriwe kushakaho iyo dusomye muri Mariko tugasoma muri Luka tugasoma muri Matayo tukagenda hirya mu nzandiko za Paulo tubonamo ibi bintu ntuzice ntuzibe wubahe so na nyoko ntusambane nturarikira ibya mugenzi wawe ntibwi ibyo bintu biriyo bigarukayo So nukuvuga ngo ya mategeko rero sa Isirayeli ni wowe mwuka wera arenga amagambo yanjye mwuka wera arenga inyuguti mwuka wera aganiriza mwene data yibone muri ibi bintu yirebe ibi bintu musaba abihagaze mwati birihagije nshuti yanjye birihagije ngo mwuka kubwire kuko Imana yatugendereye igategura iminsi 40 y'ikidendeze igategura iminsi 40 yo kwiyuhagira iminsi 40 yo kwiyeza izi neza yuko uri bwere niba ubishaka Yesu aguha umugisha kandi hari imbaraga zigushoboza kwera Yes zirahari rwose Imana ishimwe cyane noneho rero Imana irababwiye ti dore ibyo mu ngombo ndashaka kukwerekana iki noneho njye muri bibiliya ngo usobanurire iki ese uzi ko kuva muri Eden Imana izikaganiriza Adamu na Eva ese ubonye neza ko
ari igihe cya Aburahamu ari igihe cya Enoki ari igihe cya Nowa bene data ese mubonye neza ko Imana yajyaga yisangira umuntu ku giti cye ese mubonye ko Imana yajyaga yisangira umuntu ku giti cye nubwa kabiri Imana itangiye kugaruka ikaba Yehova ndi Imana yanyu muri ubwoko bwanjye ni Imana yongeye kuza aho ubwoko buri Yesu ashima sinzi icyo bivuga ariko ndabibabwiye Imana yongeye guha abantu amahirwe yo kugaruka muri yo muri bo haleluya Yesu tuguha icyubahiro Imana yongeye guha abantu amahirwe yashoboraga kwigenderera umuntu akigirira ibihe byiza akuzura umwuka akagira ibihe byiza byo guhembuka ariko Imana ishimye hano kugaruka mu bwoko bwayo Mwami Yesu ubishimirwe ni ibintu bikomeye Sinai irakomeye ibintu bya Sinai ni ibintu bikomeye mu mateka y'ubwoko bw'Imana ni Imana irangije irababwira rero ati dore hari ikintu nabakoreye gikomeye mwene data tinya hantu Imana ihori kwibutsa ko yaguhaye agakiza tinya hantu Imana ihori kwibutsa ati nubwo ubifata légèrement nubwo ubifata byoroshye ukibwira ko nta kintu nakoze ariko nge ndagira ngo nkubwire narakoze mu buzima bwawe narakwaruye nakuvanya ahantu kubwibye uruhu wanjye kuko uruhu wanjye rero ijambo ry'Imana riravuga ngo ntukiri uwawe ngo wigenge waguzwa amaraso y'igiciro ntabwo ushobora kwigenga ntabwo ushobora kuvuga ngo icyo twapfanaga n'agakiza ahasigaye ndeka mbeho uko nshaka mvuga ibyo nshaka nkora ibyo nshaka njyaho nshaka nkoresha ibyo wampaye uko nshaka abana banjye mbatwara uko nshaka umugabo wanjye mutegeke nanjye mubwire ibyo nshaka umugore wanjye nanjye mubwire ibyo nshaka no ntabwo uri uwawe ngo ugire ibintu wiyemeza gutwara uko ushaka ubwo mba mvuze ibyo muzi tugira Imana ikaguha umugabo akaba uwawe ikaguha umugore akaba uwawe ikaguha abana bakitwa bawe bene data umuryango mpora nkugarukaho numva umwuka nsunika iteka ko urugero rwa mbere ruhera kuri wowe n'umuryango iteka ntabwo uri uwawe ngo wigenge Imana yacu ishimwe cyane uruhu w'Imana dorerera Imana yabivuze kuva kiragiye kubera ko nabavanye muri Egiputa je réclame hari byo mbasaba ntabwo nifuza ko muzongera kuramya indi Imana mwambonye iyabavanye muri Egiputa ni iyihe iyi ngiyi bavugishije ni iyihe nubwo bayibwiraga bati ntidushaka kukumva mwabibonye rero mwigira ikindi kintu muramya mwigira umuntu muramya mwigira ibintu muramya mwigira ikindi kintu cyiza hagati yanjye namwe Yesu aguha umugisha mwene data sobanukirwa niki giha ku mutima wawe iyo ucugushijuka usimbizuka usimbuka ugosoruka ukawutera hejuru ukawusearchinga ukawushaka niki kintu kiba hagati yawe n'Imana uyu munsi ukigize mu izina rya Yesu uyu munsi kibe objet y'isengesho ryawe ukigizeyo niki kizamuka kigategeka ku mutima Ninde wundi muntu uvuga hirya y'Imana Imana yivuze niki kindi kigutegeka niki kintu kihe cyangwa nuwuhe muntu uza akagira ijwi rizamutse muri wowe muzi ko hari igihe ari wowe ubwawe nta wundi ugutegeka nta wundi wanakubwira ngo wumve ako wowe ubwawe uri boss wawe ubwawe mu izina rya Yesu uyu munsi ubwibone buveho niki ushobora kuba utegekwa n'ibyo ukora utegekwa n'abantu utegekwa bene data Imana ntishaka ikindi kintu kiba hagati yawe nayo uyu munsi uri ku kidendezi cyo kwiyuhagira ngo ukizwe mu izina rya Yesu ibindi bintu byahatse imitima yacu tubijugunye uyu munsi mu izina rya Yesu Imana irarekeramye ati no uri uwanjye j'ai droit naragukoye uri uwanjye Yesu uhabwa icyubahiro kutubwira ibyo bintu icya kabiri rero Imana irababwira ngo kubera ko nabavanye hariya ntimukiremera ibishushanyo ni nk'ibyo byose ntimukavugira ubusa izina ryanjye umwami Imana kubwire ibintu wihisha inyuma y'Imana ukavuga ngo Imana iravuze kandi uzi neza yuko itigeze ivugana nawe ukavuga ngo ibi bintu ngo n'uwiteka kuko uzi kwita kureba ibintu byose bishobora gukorwa bikitirirwa Imana tinya Imana mu mutima wawe tinya Imana ku giti cyawe tinya Imana ku giti cyawe itinya uhereye mu mutima ikindi ngo mu kwezi isabato nukwibuka ko ntabwo uri ipunda yo kwirirwa ikora hano turavuga umunsi ntabwo tuvuga le repos de Dieu kumvira amategeko no hariho hari abantu bubaha akazi
akazi kakaba kazi ariko ndagira ngo nkwibutse gira umunsi uharira imana gira umunsi bene dat iyo ngeze ahanganekereza ukuntu hari abantu usanga n'abakristo bakora sport ku cyumweru yes yikore kare uje yo ariko ugaruka usenga imana umunsi wari wose waba warahari imana gira umunsi wumva uvuga kuti ibyo ari byo byose ntabwo naremewe gukora amen hanyuma noneho ngo wibuke mu minsi itandatu yego turahavuze wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu uwiteka imana yawe guha iryo tegeko rihora rigaruka bene data nta muntu utarabaye umwana nta muntu utafite ababyeyi hari abapfuye ababapfushije nkatwe hari abandi bafite amahirwe yo kubagira ngiye kubabwira ikintu iyi ni itegeko ry'imana bana batoya namwe bantu bakuze mugifite ababyeyi mwari muzi ko hari imana iri inyuma yo kuvuga ngo wubahe so na nyoko wari uzi ko hari imana iri inyuma y'icyo kintu cyo kuvuga ngo ubaha wari uzi yuko hari umuvumo wo gukenyuka ku bantu batubaha ababyeyi ku bantu batumva ababyeyi bene data umwuka wera bigusobanure bihagije birashoboka rero ko we aho mvugira ha ababyeyi bawe bapfuye ariko ababyeyi bawe akaba ari nyoko wanyu umubyeyi wawe akaba ari so wanyu imana mu ijuru ikaba ibireba neza ngo uwo muntu ahagaze mu mwanya w'umubyeyi uzi ko imana ishaka kumwubaha mu izina rya Yesu kubaha ntabwo bivuga kurenza amakosa bagira siko imana yavuze kuko uyu munsi abana benshi bitwaza kuvuga ngo papa n'uyu mama n'uyu ntabwo babona ntibumva si ibyo imana yagutumye imana yaravuze gusa ngo umvira so na nyoko ububahe bubahe mu byiza bakubwira kubaha umuntu burya ntibigendana no kwera kwe no gutagatifuzwa kwe no kuba umuntu mbese no kubaha burya ni ukuvuga ngo nzi icyo ari cyo kuri jyewe kubaha bivuga ngo nzi icyo ari cyo kugira ngo udapfa niba ari umusinzi ibyo ntabwo ari iby'Imana igutumye mpfuka mu musengere niba ari umujura pfuka mu musengere ariko aracyari umubyeyi wawe niba se ari ikimuga wavuga uti ariko ntubaha papa ntakorana ibyo bintu si iby'Imana ivuze ntiyigeze igira iyindi explication ishyiraho bana batoya namwe bakuze mufite abana ababyeyi nuko imana ivuga subira inyuma ureba bugomba kubaha ubaha nta ukubwiye ngo muberu ujye kwanariza sibyo sibyo iyo ngeza hanibuka iteka abana ba Noa umwana wa Noa wagaragaje ubwambure imana yaramuhannye ndagira mbabwire kubaha ntaho bihuriye no kuvuga ingeso nziza n'imbi ni itegeko ry'imana niko bimeze ni nayo mpamvu mbabwira ngo no mu nzu y'imana burya ntabwo abashumba mu bubaha kubera ko babaye ibitangaza hari icyubahiro abashumba bagomba yes hari icyubahiro mutugomba kitagombeye iki n'iki hari icyubahiro twarahamagawe n'imana niko bimeze bene data uko kurinda kubagomba hari icyubahiro mutugomba kandi icyubahiro ntabwo ari uguhakwa oya icyubahiro ntabwo ari uguhimba no icyubahiro ntabwo ari uburyarya gucurika ibintu icyubahiro ni ukubikorera imana yabivuze kugira ngo mudakenyuka kugira ngo hatabaho gupfa mu mwuka kare kugira ngo hatabeho rebellion ibakurikirana no mu bindi byose nyirahangaha njya mbona mu nsengero hari igihe bicurikwa koko kubera ko hari igihe ababyeyi babiza hakaba n'igihe abana babiza ariko bene data ntibisiba ku itegeko ari itegeko ntibisiba ku imana yabivuze ntibisiba yuko ari ukuri nta nubwo bivuga ngo umubyeyi yirirwa kubwira ari uw'umubiri ngo nyubaha urabonuza oya nta nubwo ari umubyeyi ugomba kwirirwa bivuga nta nubwo ari umubyeyi w'umwuka agomba kwirirwa bibutsa ni ibyacu kubimenya ni ibyacu kubyuba kugira ngo tubone umugisha ubaturukaho kugira ngo tubone iyo cano isobanuke nibyo imana yavuze bikundi imana data wa twese idufashe twihane bene data twihane rwose tubikorera imana tutabikorera abantu ari ababyeyi b'umubiri ari ababyeyi b'umwuka tubikore twubaha imana ngo ahareka nubahe mama data hati imana no amategeko y'imana tuyakora tuyakunze ntabwo tuyakora na kangononwa
bana batoya ndabasaba rero umugisha wa mbere uturuka mu rugo umugisha wa mbere uvi wanyu umugisha wa mbere uturuka mu rugo umugisha w'itorero kwimuka kava mu itorero rimwe ukajya murindi rekanaka nkababwire bituruka witwaye utubundi burya kubinzererezi zo mu itorero biturukaho kwanga ububyeyi kwanga ubushumba kwanga kurerwa ukagira ngo nkuzajya wirirwa wizererera burya ntacyo havanye naho ugiye ntacyo hajyanye niko bimeze umva nuko bimeze kuko amategeko y'Imana yasohorejwe muri Kristo Yesu mu mwuka nuko bimeze umugisha mwiza umwana kavi wabo mu rugo bamushyingira avuga ati nta birarane nsizi wacu niko no mu mwuka bimeze icara hantu rerwe ese bavuga iki bakwigisha iki igihe nikigera Imana nishaka kukwimuri kujyana gukorera umurimo ahandi ugendane umugisha ugendane uwo mugisha w'Imana iyo yakurebye iri mu ijuru ikavuga iti koko byose rero byombi Imana data wa twese ibafashe none byaba bipfiraho none haba hari n'igipfiraho ntabwo ari ababyeyi bagomba kureklama bashobora kubibutsa ariko itonde subiri iwanyu urebe njya mbibwira abajene hano n'ubundi mu bibazo iwanyu bayuti croyez moi ibintu numva ni byinshi iwanyu bayuti iwanyu kuko burya ntabwo Imana isimbuka ntabwo Imana isimbuka aho ndahatinze ariko nzi neza ko twese n'abakuze turabana hano dusabwa kumvira dusabwa kuyoboka dusabwa kubaha kugira ikinyabupfura just ikinyabupfura Yesu ashimwe cyane ntukice rero ndifuza kubasomera Matayo gatanu ngeze kuri ayo mategeko reka nsome Matayo gatanu mwiyumvira ibyo Yesu yavuze ashimangira ibi bintu hanyuma dusenga Imana kuko ni ngombwa ko mubimenya Matayo gatanu guhera kuri 17 Yesu umutwe uravuga ngo Yesu ntiyazanywe no gukuraho amategeko kontre Roma y'ibyo benshi bagira ngo isezerano rya kera Yesu yaje kuyakomeza mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza ukuri kose kuri muri Kristo biri muri Yesu ngo tubishobore reka rero njye kuri 21 wumve ntukice mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice uwica ko akwiriye guhanwa n'abacamanza uko niko abakera buri yaravuga hariya mukuvu ariko jyeweho ndakubwira yuko umuntu wese urakarira mwene se niba bikubaho mwene data ukwiriye guhanwa n'abacamanza uzatuka mwene se ati wa mupfu cyangwa wa kigoryi wa gicucuwe akwiriye guhanirwa mu rukiko uzabwira mwene se ati wa gicucuwe nyine akwiriye gushyirwa mu muriro w'igehinomo kubera iki nujya n'ituro ryawe ku gicaniro ukahibukira mwene soko mufite icyo mupfa siga ituro ryawe imbere y'igicaniro ubanze ugende wikiranure na mwene so uhere kugaruka uturi ituro ryawe wikiranure vuba n'ukurega mukiri mu nzira ukurega ye kugushyikiriza umucamanza umucamanza ataguha umusirikare akagushyira mu nzu y'imbohe ndakubwira ukuri yuko utazavamo rwose keretse wishyuye umwenda wose hadasigaye ikuta na rimwe bivuze iki nshuti ikibazo na mwene so Yesu aje avuga ati abakera baraborohereje baravuze ngo wowe nugirana ikibazo na mwene so wowe urica ni wica bakujyane mu rubanza ati c'est facile jyewe rero naje kubashoboza haleluya Je naje kubabwira kuwica ntabwo agira cya mu gitondo ngo yice bitangirana n'ikibazo bitangirana n'urwangano bitangirana no gutukana bitangirana no kurakarana Yesu yaje kukubwira ati ntukarakaranye n'umuntu ngo wumva kubyimbije umutima wumve yuzuye umutima wawe nubyo kumurebe naci buryo uci bumoso Yesu yashatse kuvuga ati mwitonde inzangano zicaye mu mitima Niba ufitanye ikibazo n'umuntu ati jyewe nje kubabwira ngo naho mpera ntimugire ngo wica arica ntimugire ngo umuntu araza kica gusa no bitangirana no kubwirana nabi gutererana amagambo
kurakaranya abadashoboye guteranira amagambo ugasanga umwe arahunga undi hano hanyuma bikazarangiza umwe ahimbira undi hano na hari ibyo bintu Yesu yatugaruye aho bihera mwene data ntabwo nshaka gutindaho umwuka wera gusobanure Yesu ni imfura umwuka wera ni udushoboze waraza akavuga ati utari wajya kwica ushobora kwibwira ko utakwica ariko ko wangana kandi njyewe nango wangana rero Yesu aravuga ati nimwikiranure kubera ko nibikomeza biraza kukugeza kure ku mucamanza n'umusirikare no mu nzu y'imbohe kandi uzariha byinshi umuntu ugira umutima ugugaraye umutima utababarira umutima utarekura abandi arangiza arishye byinshi bene uwo mutima urangiza wakoza agashya urangiza umugize nabi icyambere ugutera inyatsi ugutera ububi ugutera kwangwa ugutera kuba mubi nyine ugenda nicyo kintu mu ijuru si Imana yaguhuye mugisha kera kuba wipapirira kuko kuri iyi si twishakira imigisha tuzi ku iteknika tukavuga ngo ni Imana nicyo Yesu yavuze ndakomeje ngo abakera baravuze ngo ntugasambane jyeweho ndakubwiye yuko umuntu wese ureba umugore akamwifuza abamaze gusambana nawe hehe mu mutima we ijisho ryawe urumva Yesu wagiye abati bituruka ku jisho ijisho ryawe ry'iburyo niri gushuka rikakugusha uri nogora urite kure ibyiza nuko wapfa ijisho rimwe ibyiza nuko wapfa ijisho rimwe biruta ku mubiri wawe wose wajugunwa muri gehinomo n'ikiganza cyawe cy'iburyo nikikugusha ugice ugite kure ibyiza nuko wabura urugingo rwawe rumwe biruta ku mubiri wawe wose wajugunwa muri gehinomo murumva Yesu ko yasobanuye biroroshya abakera bo bagarukirizaga ahantu bavuga ngo ntugasambane atari ko nge sinkubwiye ibyo gusambana cungana n'umutima wawe cungana n'ibyo wifuza cungana n'irari ufitiye abakobwa ufitiye abahungu utangira wifuza tigenda kubwiye cungana naho Yesu ashimwe cyane Yesu yaje kutubwira ati sintegereza ku consommer le péché sintegereza kukora murabiza abakristo benshi aricaga ngo yatubunge sinsambana singira gute ariko mu mutima biriyo Yesu arabyeruye ati jyewe abakera babwiye gutyo wekira mu mutima mwene data unkurikiye niba mu mutima wabikiriyo bivaneyo kandi bwira Yesu uti ngwino ubirebe ibyo ngibyo unyereka mu mutima ubinkize umwami Yesu ashimwe cyane Yesu arongera aravuga ati kwahukana ibyo murabizi rwose bene data murabizi muhasome namwe ntukarahiri kandi mwumvise ko abakera babwiye ngo ntukarahiri ibinyoma ahubwo uzakorera umwami Imana ibyo wayirahiye ariko jyewe ndababwira kutarahira rwose haba ijuru haba intebe y'Imana ibyo byose wirinda kurahira niba uzi ko umutima wawe niba uzi ko umutima wawe utavuga ukuri wirahira yego na Yesu yajyaga avuga ati nukuri nukuri na Pawulo yavuga ati ndahiye ubugingo bwanjye ndahiye n'uwite ariko bihamanya n'umutima wirahira uzi neza ko mundi bayo umutima mukuri ko umutima uriho urabeshye mukuri ko umutima uriyize mukuri ko umutima uzi neza ko ibintu uvugisha umunwa ntawe bihuriye no mu mutima mukuri ko umutima Imana irahaje ikavuga iti iyo yego uriho uvuga iyo yego uriho uvuga n'umunwa n'oya mu mutima kandi iyo oya uvuga n'umunwa mu mutima ni yego winyuranya ibintu winyuranya yego yawe ibe yego oya yawe ibe oya bihure kabone nubwo atari ko Imana we yabivuga ariko nibura wigira imitima ibiri wikwemeza ibintu bitabaho mu mutima wawe Yesu ashimwe cyane ikindi ngo nimukihorere mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa irindi n'iryinyo rihorerwa irindi ako jyewe ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi ugukubisa urushyi mu musaya w'iburyo umuhindurire uw'ibumoso umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe umuhe n'umwitero ukwaka umuhi kandi ushaka kugutira ntumwerekeze umugongo Yesu ashimwe bivuga iki bene data biravuga ngo itonde wirakara wikwihorera twarabyize mu masomo atambutse ngo guhora no kuwiteka abakera baravugaga ngo umuntu uzi kuvuga ngo ijisho rihora irinda abantu bagira ngo ni ukuvuga ngo wangira urya ndakugirore no
iryinyo kurindi ni ukuvuga ngo ukwiriye kumenya ko niba wowe ukoze ikintu kuri mugenzi wawe nicyo kikugarukira nicyo kiza kukugarukira rero ijambo ry'Imana rikatubwira ngo nimusabane imbabazi cyangwa babarira niyo mpamvu hahita hakurikira ngo mukunda ababanga dukunda abatwanga ubasabira umugisha kuko urekera Imana kuza kuregera ibyo bintu mwene data ninde ubitse mu mutima ninde ukeneye kurekura ninde ukeneye kubabarira ninde ukeneye kuganira nawe ndagusaba mu izina rya Yesu wikiranure n'Imana Yesu wikiranure muri aya masengesho ataza kurangira kabisa ufite ibintu by'ibirarane wikiranure Imana ishimwe cyane ndangiza rero ngo ntukibi Pene data kwiba bihera hehe kwiba bitangira nyine bitangira twabonye ngo ikiganza cyawe niba kigushutse ikiganza cyawe niba ari cyo kigukoresha bibi wafuma ukora sacrifice wemera ukababara aho kugira ngo ikiganza kigukoreshe bibi uzajye mu muriro uzizi by'ikiganza gikora ntukibe ahandi Yesu yaratubwiye ngo uwiba nakoresha amaboko ye mwene data ikitari cyawe si cyawe Vrema ikitari cyawe si cyawe ikitari cyawe giriyo principe ikitari cyawe si cyawe hanyuma ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe ntukifuze umugore we ntukifuze mwene data ntukifuze wikwifuze bitari byawe si byawe kuko kwifuza gukurikirana no kwiba gukurikirana no kwitiza nyurwa nibyo ufite nyurwa nibyo wahawe ishimira iby'Imana iguhaye byitwa bice ariko bice byawe ngo duce turimo amahoro biruta byinshi birimo imvururu nyurwa n'ikintu cyose utunze indogobe yawe umugore wawe umwana wawe inzu yawe ikintu akazi nyurwa n'icyo ufite kitwa icyawe ubwo n'icyo ngicyo ibindi Imana izabizana Yesu ashimwe cyane abayisraeli rero barumvise barangije baravuga bati Mose ngwina bari wowe utubwira banga Imana bisobanura iki no kuvuga ngo imbere y'Imana tudapfu kandi Imana yashakaga kuvuga rya jambo nababwiye n'ubushize Imana yareruye iti ndashaka ko bumva ubwoba ndashaka ko biga kuntinya ndashaka ko bagira ikigereranyo cy'ukuntu ninyitse be kumenyera ariko barayigizayo kubera iki imbere y'Imana harimo gupfa kandi koko n'uyu munsi imbere ya Yesu imbere y'umusaraba turapfa urumva banze gupfa Mose yahuye n'Imana ku gihuru arapfa ubuzima bwe bwarahasigaye yemera kugisubira muri Egiputa yumva ijwi ry'Imana riramutwika arashya aragenda uyu munsi niba wigiza y'Imana uzakirute uyu munsi niba wanga kwegera Imana uzabahute Emera wegerane n'Imana n'umuriro ukongora itwika ibyaha byawe itwika ingeso zawe itwike kamere yawe ubone guhagarara ube muzima urupfu rube hanyuma uzuke ube muzima ngicyo abayisraeli banze banze ubuzima bw'Imana Timose ngwino wowe woroshya ibintu mfite byinshi byo kuhavuga aho hantu koroshya Mose ngwino wowe turakumenyereye woroshye wa mortis ariko Imana ivuze turapfa kandi koko Imana yashakaga ko bapfa bene data twemere dupfe twemere imbere y'Imana muri amasengesho dupfe ubuzima bwo kuzuka bwa Yesu buze dupfe dusigaje icyumweru kimwe tukabona pasika dupfe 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 kuri kamere dupfe ku byaha dupfe Imana ivuge twumve mana data mu izina rya Yesu amagambo yawe arasobanutse ndagushimira mwene data uganirije amategeko yawe arasobanutse uyarimwe wowe ubwawe uranamanutse dusobanuye neza icyo uvuga tanga imbaraga papa tanga imbaraga mana yanjye tanga imbaraga z'ubushake bwo guhinduka tanga imbaraga zo guhinduka bushimo tanga imbaraga zo kwiyuzuza nawe tanga imbaraga zo gushaka gusa nawe tanga imbaraga zitwereka mwami ko iyi si n'ubusa nibyo mwami nibiyuzuye byose nibyawe nta kintu gishobora guhagarara hagati yawe natwe mana ngo kitubonere imana kitubera amahoro kitubera urwunguko nta kibaho mana dufashe dupfe muri amasengesho dushoboze dupfe dupfe kubyo twimitse dupfe kubyo twashyize imbere ahubwo turonke ubuzima bwawe buzira umuze ushimwe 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 uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu amen Imana iduhana umugisha turakomeje ejo amasengesho meza
Amen.